Reka nongere mbahe ikaze kandi mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda. Reka nizere ko mumeze neza cyane muri rusange, natwe tumeze neza cyane. Twishimiye kubageza amakuru y'imikino agezwe arimo aragenda avugwa muri kano kanya. Ndabashimiye uburyo mukomeje kugenda munshyigikira munera inkunga. Biragaragara ko rwose mukomeje kuryoherwa n'amakuru y'imikino Sport Galaxy Rwanda tugenda dukomeza kubagezaho umunsi ku wundi. Icyo mbakomeza kubisabira nuko mukomeza gukanda subscribe, like, comment ndetse na share. Nimba aribwo bwa mbere iyi video kugezeho, nyamuneka nuge udakanze subscribe, uraba uduteye support ikomeye cyane kandi Imana iraguha umugisha muri kano kanya. Mbere yuko nkomeza kuvuga ibintu byinshi, tugiye kuganira turebera hamwe bikomeje kuvugwa mu mikino cyane cyane mu ikipe ya Rayon Sports hano mu Rwanda. Niho tugiye kuba tugaruka muri rusange tukarebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa mu mikino, dore ko ari byinshi biba byabaye, biba byaramutse bivugwa, biba byiriwe bivugwa. Ibyo byose turabigukusanyiriza hanyuma tukabikugezaho gatanu kuri gatanu, nawe ukamenya idonido, ukamenya uko ibintu bihagaze muri rusange mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ndabakunda cyane, niyo mpamvu muri kano kanya munyemerere dutera agatebe turebere hamwe twanarize iyi kipe ya Rayon Sports. Tugiye kumenya abakinnyi muri kano kanya. Rayon Sports mu ibanga rikomeye cyane yongereye amasezerano n'abo bakinnyi nabo batiriwe bagora ikipe ya Rayon Sports, bakemera gutereka umukono ku masezerano mashya. Ubwo turarebera hamwe abongerewe amasezerano ndetse n'abandi bari basanzwe bafite amasezerano atari yarangira muri iyi kipe ya Rayon Sports. Tumenye n'impamvu yatumye iyi kipe yongera kubatekerezaho nabo bakemera gushyira umukono ku masezerano. So mbahaika zero Sport Galaxy Rwanda, dukunda imikino twibira mu mikino, duhumeka imikino. Sport is our universe. Niba nawe uri inshuti y'imikino, please ngwino utwiyungeho hanyuma nuzatandukana n'amakuru y'imikino ukundi. Tuzajya tuyakugezaho uko ubyifuza gatanu kuri gatanu umunota ku wundi. Twibutse cyane murabizi ko ikipe ya Rayon Sports ni imwe mu ma ekipe yagize sezon mbi. Umwiherero hashize ibyumweru, nimba atari ibyumweru bibiri, umwiherero ubereye i Nyanza. Hari byinshi abayobozi baganiriyeho n'amafani club ndetse n'abaterankunga bayo. Ikindi kandi Rayon Sports yungutse umuterankunga mushya, Tapandigo, bazajya bawambara ku maboko ya jezi. Urumva ko ari byinshi bivugwa ko nubwo batavuze agashara cyangwa se amafaranga yitapandigo izajya itera Rayon Sports cyangwa se ihereza Rayon Sports kwango bagiye ibafashe mu gukemura ibibazo bigiye bitandukanye, ariko haravugwa agera kuri miliyoni 80 yitapandigo. Uyu muterankunga mushya wa Rayon Sports uzajya ushyigikiramo ikipe ya Rayon Sports. Rayon Sports kandi mu buryo bwo kwiyubaka bavuze ko bashaka kubaka nono Rayon Sports idashingiye kugugura abakinnyi bakaza ngo baje gukoresha amatest. Urwo rwego bavuze ko mu mwiherero batangarijemo ko barurenze. Score yabashimiye uburyo bitwaye umwaka w'imikino dushoje, baravuga batari ko namwe muhindura sisteme y'imigurire. Turi Rayon Sports, turi ikipe ikomeye, ni nayo mpamvu twiyemeje kubashoramo twatereka tubabere umuterankunga mukuru. Ariko namwe mwemereye ko muri ikipe ikomeye mugure ba bakinnyi b'amazina azwi bazaza baje gukora test medical, apana test yo gupima uburyo bakina umupira nimba bawuze cyangwa se batawuze. Mugure ba bakinnyi bari physical fit. Nibyo rero uyu muterankunga n'abandi banyamuryango w'amafani club agiye atandukanye b'umuryango mugari wa Rayon Sports bagiye baganira muri kano kanya. Rero tudatinze, reka twinjire kuri topic yacu y'icyatuzanye uyu munsi. Tugiye kurebera hamwe abo bakinnyi muri rusange bongerewe amasezerano n'abasanzwe bafite amasezerano mu ikipe ya Rayon Sports gikundiro isaro ry'i Nyanza. Mwegera hina bareyo mubangura amatwi ewanu undi twumve mwumve uko ibintu bimeze. Iyi kipe ya Rayon Sports yagufatiye uwitwa Khadim Ndiaye umunya Senegal,
baravuga bati wowe uri umuzamu mwiza nibwo tukuzanye wakinnye imikino mikeya nabwo twakurenganya nabwo watangiranye na sezo ariko uburyo witwayemo mu mikino twagiye tugukenera waragerageje witwaye neza bati rero kugira ngo dukonfirme neza kuri umukinnyi mwiza cyangwa se mubi nuko twakongera andi masezerano y'umwaka uri umuzamu w'ikipe ya Rayon Sports tukongera kukwitabaza muri Rayon de Moriza muri championnat n'andi marushanwa agiye atandukanye tukareba uburyo noneho uri umuzamu mwiza tunudukomveka tuzahita tumenya ko uri umuzamu mwiza cyangwa se nibigena nabi nibwo tuzakwirukana atereke muri kano kanya utsindiye new contract cyangwa se amasezerano yacu mashasha uwo ni Kadime Ndiaye bafatwa wita Simon Tamare baravuga bati wowe waje mbere ariko turabona utari umuzamu mwiza byaba byiza dutandukanye nawe Simon Tamare rero uyu mugande rwose biravuga ko ashaka no guhita asubira muri iwabo muri Uganda harimwe amaequipe amwifuza za Vipers ndetse na za Uganda Revenue Authority zifuza uyu musore ndetse yawe na za polisi zo muri Uganda zifuza uyu musore Simon Tamare uyu musore rwose bavuze bati turabona tutazakomezanya ariko witwa Hategekimana Bonere bavuze ati wowe uri umwana w'ikipe uzi byinshi wadufasha uri umwe mu bagabo bihangana bari karume rero turacyari kumwe nawe Rayon Sports kandi yagufata witwa Ganijuru Eri uyu musore murabizi ko yararimo avuga ko ari kuganirizwa n'abandi bantu ku ruhande bashaka kumushakira izindi offre mu mashampiyona agiye atandukanye mu yandi ma equipe bikavugwa ko radashaka gukomezanya n'ikipe ya Rayon Sports ariko amakuru atari ho vumbi nuko uyu musore Eriganijuru Ishimwe yaba yumvikanye n'ikipe ya Rayon Sports umwaka utaha azaba ari kumwe nayo mu bwugarizi bw'iyi kipe yitwa Nsabimana Emabre nawe yatangaga ibitekerezo avuga ko atazaguma muri ikipe yitwaje ko itatwaye igikombe itagize sezon nziza kandi we abashaka kugira sezon nziza akaba ati byaba biri kunyicira izina ariko bamuganirije bamwumvisha uburyo Rayon Sports abafana bamukunda kandi nabo bamukunda ubwabo bamubonamo umukinnyi mwiza ugifite byinshi byo kubafasha kandi nabo baramubwira ati nawe tuba tukonamo kukunda ikipe ya Rayon Sports by'umwihariko ati giye tumaranye nabwo ari gitoya ku buryo utakanga ku amasezerano y'umwaka masha mu ikipe ya Rayon Sports uyu musore Nsabimana Emabre wavugwaga ko ashobora kwerekeza muri Libya nawe rero yatuje aravuga ati amasezerano masha noneho ndayemeye tuganire dufinalize ibintu tubigeze ku kantu ka nyuma hanyuma nere ku mukono kumasezerano mashya ngayo nguko rero Simon Emabre nawe sezo itaha turamubona mu ikipe ya Rayon Sports ubwo undi mukinnyi nawe yitwa Karisa Rashidi murabizi ko yinjiye mu kwezi kwa munani ku mwaka wa 2023 mu ikipe ya Rayon Sports nibwo yayinjiyemo avuye mu ikipe ya AS do Kigali yaramazemo imyaka 4 Karisa Rashid rero bamubwiye bati nawe mu kibuga hagati wadufashije byinshi bigiye bitandukanye ndetse no muri defense twagiye tukwitabaza tuti rero na mpamvu yo gutandukana nawe Karisa Rashid rero n'umukinnyi wa Rayon Sports bidasubirwaho undi musore barebye kati wa musore we nawe uracyari mutoya waba imbuto ya Rayon Sports waba imbuto y'ikipe twakubakiraho mu myaka 2-3 iri imbere yitwa Bugingo Hakim uyu musore nawe yongera amasezerano muri iyi kipe ya Rayon Sports amakuru mfite nuko kuri liste yabongera amasezerano iratangazwa vuba abareyo barabamenya vuba no mu kiganiro Rayon Time muze gutega amatwi biraza kuvugwamo rwose mu gihe kitarambiranye bano basore baraza kuba batangazwa Bugingo Hakim n'umwana wa Rayon Sports
Ubwo twihuse cyane tunyarukire ku basanzwe banafite n'amasezerano muri iyi kipe ya Rayon Sport, harimo uwitwa Mitima Isaac aracyari kumwe n'iyi kipe ya Rayon Sport, hakaza kandi uwitwa Roger Kanamugire yo nawe aracyafite amasezerano muri iyi kipe ya Rayon Sport. Aruna Musa Majari wa nkuko nababwiye mu ntangiriro, uyu ni umusore w'umurundi ariko bavuga bati umwaka ushize ntabwo watubane wagiye akenshi ugaragaza imyitwarire idahwitse, imyitwarire itakwiye kurangwa umukinnyi wa Rayon Sport, atari kubwo wasabye imbabazi, twarazemeye, twanyuze muri dosiye zawe twumva ubusabe bwawe, turavuga tuti ntabwo twatandukana nawe. So ubwo rero witwa Majari wa Aruna aracyari umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport. Undi mukinnyi ugifite amasezerano y'ikipe yitwa Petit Score Petit Messi Iradukunda Pascal, nawe aracyari kumwe n'ikipe. Serumogo Ari nawe aracyari kumwe n'ikipe naho azerekeza, kandi we nubwo uyu mwaka ntabwo navuga ko yagize sezon nziza dukurikije Serumogo Ari twari tuzi. Ubwo rero ariko aracyafite amasezerano y'ikipe ya Rayon Sport. Undi mukinnyi yitwa Mugisha Francois Master, nawe aracyafite amasezerano muri iyi kipe. Ubwo rero nabo bakinnyi muri rusange. Ubwo kandi ikindi kintu undi namenye bakiganirizaho ngo barebe ibyo ari byo, ni umusore witwa Ndekwe Felix, ariko bakavuga bati mu gihe diru turimo turakora abakinnyi bashya ikipe ya Rayon Sport irimo irashaka, zaramuka zikunze, uyu musore nawe ashobora kuba yarekurwa akareba ahandi yerekeza. Rayon Sport bashaka gutunga Rayon Sport ifite abakinnyi bizewe 11 babanzamo n'abasimbura babo, nakuvuga ngo uyu ni uwo kwicara hano gusa nta kintu atanga. Rayon Sport ivugwa mu biganiro na Esombe Wirionana wamaze kwirukanwa n'ikipe ya Simba Sport Club. Ubwo rero avuga ko Rayon Sport iramutse imuganirije yagaruka rwose, abati mu Rwanda niteguye kuba nahagaruka. Rayon Sport bari mu biganiro ngo barebe ko nimba hari ikintu gikomeye cyane uyu musore yaba agifite yabagarukanye muri Murera kugira ngo akomeze kwifasha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ndetse n'uwitwa Joachim Ojera burya nawe yaragiye ariko byaranze, biravuga ko rero agaruka i Kigali mu biganiro na polisi nayo biramushaka, ariko n'ikipe ya Rayon Sport ziramuhanganiye ku buryo bukomeye cyane. So ngayo nguko rero na makuru akomeje kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sport agezweho muri kano kanya y'abakinnyi bongere wa amasezerano ndetse n'abagifite amasezerano muri iyi kipe ya Rayon Sport, ndetse kandi na transferi zikomeje kugenda zivugwa muri iyi kipe. Icyo tugusaba ni ugukomeza gukanda subscribe ukadushyigikira, hanyuma amakuru y'imikino na tabuze hano kuri Sport Galaxy Rwanda nakagaruka rwose. Turabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.